narana babaye umuntu musabye interview ara yikwimye aje kuko ishakira nyuma none yanahiye atana gusabye uburenganzira urumva atazi ni uri bunayimuhe urumva nje burari nk'umuntu wambonye muri interview nicecekeye umva bati dora karaga petingo nacho kazi ni kazi no kuvuga ngo ibiki nanyoshonyosho ubundi umuntu uvugura muzi cyangwa se umuzi ndabibwira wowe warebyira interview ukavuga ngo ndikirage uretse ndaje nze nkwereke umupeti nemera urumva tuni no mu kigero kimwe ni gasikire Fabrice suriya wamubwira iki icyo cyari ukuvuga gusa araza kaza kavuga ubusa kavuga ubushya ubusa gahwihwisa koko ubundi ku kwezi mbwa 95 ku bwanjye andi yose bayakuyemo cyandizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV nkuko mubizi nyine tugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye b'ibyamamare baba barakoze amazina bakatubwira byinshi kuri ku buzima bwabo uko babayeho nibyo abantu benshi bagenda babibazaho tukabigarukaho ubundi mukabasha gusobanukirwa neza imbere yanjye uyu munsi muri kubibona umwana turi kumwe ntagari ubwa mbere mu mubonye ndatekereza kandi ndabizi neza ko atari ubwa mbere mu mubonye muri iyi minsi ari umwe mu bana bagezweho bari gutwika bya hatari munsi niwe tugiye kuganira ubundi mukamenya byinshi kuri we ubundi bamwita umwana wo mu Rusiya ubwo reka tuze tumenye byinshi ku mwana wo mu Rusiya ubundi murakomeza kugenda musobanukirwa umusaba bimeze gute meze freshman meze neza kumvuga umusaza sugahita wikiriza uri umusaza hoya ndacyafite iminsi yo kuba ose nta nshashaka kanya kumvuga umusaza ugahita uvuga uti oya nyine nuko numva ijwi ridasohoka neza ubu meze neza fresh weekend yagenze gute weekend imeze nyine ni neza urumva kandi iracyanakomeje nirarangira iracyakomeje hanyuma ubundi bakwita ngo umwana wo mu Rusiya nibyo uri mu Rusiya n'umunyarwanda byose mu Rusiya n'umunyarwanda ubundi amazina yawe none atari mu Rusiya naya Serge Predac reka mbivuge kuko ni Predac aja Serge akoreganye mvuga Serge Predac yavuge neza twumve Serge Predac Serge Predac ko nta kinyarwanda n'ungoma habe na gito nari nyarwanda ugira kubeshye se ndivuye se naba naryiswe nandi cyeka wenda ari ba mukamana bari nyise kandi nabo ugira tujya tumenyana ariko nyine se bo bambyara umbyara nitwa mukamana niwe wakuyeho iryo rindi ryitwa Predac ni Predac Predac ese sinzi uwari inyese niba ari papa niba ari mama simuzi oya sinababashije nyine naryakiriye uko yego ntacyo ritwaye ryiza ntanjye ntacyo rindwaye none se ubundi kubumenya ikinyarwanda tubundi ko bakwita mu Rusiya kandi mbona nyine uri mu Rusiya usa nk'abo Rusiya ikinyarwanda kimenye ute nyine umubye wanjye umwe ntago ari umunyarwanda ariko nyine navukiye mu Rwanda umwe niwe utari umunyarwanda ni mu Rusiya undi akavuga papa mama niwe umunyarwanda mu Rusiya niwe mu Rusiya navutse mu kwa 11 mfite imyaka 12 hanyuma umaze igihe kingana gute mu Rwanda wigeze nyuma yo kuvukira mu Rwanda wagiye mu Burusiya cyangwa ntabwo wigeze ujya nagiyeho kera cyane nyine ariko nzareba nibiba ngombwa nsubireyo cyangwa na nigubiri na none se hano ko ntacyo batwaye niho nakuriye niho niko nicyo gihugu cyandese ndavamo njye ko nzaba ngiye kwangarira amahanga amahanga arahanda ntago bizi ugiye se wari uriyo ubonye ari ukubayo no kuba hano aheza
nyine na hantu haba habi urumva undi se niye haba habi urumva bose ngawumbwira nawe hantu ugire ukavuga ati hari ni habi urabona ko ari habi ariko warundi ubona ko ari heza urumva shaje na hantu hambere habi rwose ko haba amezi kose ari ho hose nge yo marebye ndashima nese papa na mama baguhitishijemo ahubwo ati umwe agiye kujya mu Rusiya undagume mu Rwanda urahitamo uwe ko agenda se uwo mwajyana uwo twajyana se nakubwira nde icyo gisu icyo kibazo umaye kiragoye hababwiye ati mwese muze tujyane bose babana mu Rwanda babana i Kigali ndirewe ndi kubundi kumva ufite ubwenge bwinshi iki usubiza nk'umuntu nyine w'umusaza wiga mu wakanga wundi mu wa gatanu none se segonde nawe narageze iyo ryari ibyo byose ngombwa ndagushaka ko watwikira oya hazatwikirwa n'undi utaninjye utari wowe kubeshyes ntago njya mbeshya ndabona umeze fresh ariko ngo filime bantu ibintu byo gukina filime nabyo ubirimo ubu ngubu neza utuntu twanjye nicyo nkubwiye cyonyine ubitangiye ryari se nyine n'uyu mwaka ariko wagira ngo mbirambiyemo numva igihe mbimazemo nabifirinze neza ewana ubu wagiye amaze nk'imyaka nk'icumi kandi ni muri uyu mwaka no ni muri uyu mwaka ushize ubu ti 21 ni nabwo watangiye guhitinga ariko ni nabwo abantu benshi bakunda iyo filime se yitwa gute yitubwireho gatoya yitwa umurinzi yica kuri Asafu Sinema ariko season ya kabiri ubu igiye kuzajya ica kuri Zacu TV ubu nyine ifunguro rikwiyongera byose nyine wabigenda byiyongera none se aho tujyanye filime niba tubona views zininjira views ziraza amafaranga aha ntazi ahasigare ubundi se papa na mama nk'iyo bakubonye mu bitangazamakuru ku ma YouTube channel atandukanye bakubwira barambwira ngo nkomereze aho nyine nta muntu ujya unca intege bakubwira ngo ibyo birimo urabona uzabibasha nyine babanje kubyimbwira rimwe ryonyine ko nyine babona ndabibashisha ubundi si ibintu byo gutwika ubundi wabitangiye byaje gute se mwana ko umuntu ahora atwikerega ubundi nta muntu ku isi udatwika buri mumva ushyinguye icyo ndakikubwiye urumva buri mumva ushyinguye rwose ushize umaze igihe kingana gute ubu nta muntu udatwika ntabe ariko urumva itonde umuntu wese ushaka kujya mu itangazamakuru kujya amenyekane ahubwo nkamwe nk'abanyamakuru mujye mubafasha naho batwike rega baba bafite impano nanjye rero sinabura kubavugira niryo ryanzamuye none ndagira ngo utubwire nk'iyo story yo ukuntu byagenze kugira ngo uhure n'umunyamakuru wa mbere wagukoresheje interview ya mbere naba habanje asohoka filime urumva ko nyine ni manager wanjyanyeyo so hasohotse na manager mfite manager hasohotse episode nka zingahe atangira ati vayo tugukoresha nyine ibintu byinshi wabanje watangiye gukina filime mbere y'uko utangira kujya mu interview nicyo cyabanje uhita ushiduka wafitse natwikagerega natwikaga narajya no mu bintu bya sinema gusa urabona umuntu nkanjye nta buri kintu ntwikiraho ibyo ntwikiraho ni byinshi nko kuri karate urumva narajeduraga ewa ku mwami mubi cyane ku migeni n'ibipfunsi ho nta wavuga ibyo si ngombwa shuwa nyine urumva niba ushaka uzatumiza umuntu hano ngaha aze dusekurane ariko nanone ni izi interiviyu tuba tuje mu kiganiro ni tuba tuje gusekurana ariko nyine hari ahantu tuzahurira n'uwo nguwo wundi tumenane umwemezi ukamumena abantu oya ibyo si ngombwa ibyo mba nashaka kuvuga nyine sinabivuga
babiraho babiraho ebana kabisa niba na niha intego ko nakivuga ndayirangiza kandi sinyivuge uburashyayikinase nyine nyina gake gake nkona na sport kujyana vetera ariko nyine cyane cyane umwanya wanjye mwishye cyane uri kuri sinema niyo hanne byatari yitinga ya hanyuma se usibye iyo filime waruvuze yitwa umurinzi ubundi ukina mihero umwana ambassadeur ubwo nizere ko ngabona hari nk'abantu baza bakareba nka video uratwitse abaremeye adakanze subscribe ubusa ujya bigende bite iyo utayikanze ubusa ujya ngo tuyihe kandi baba batwikiye tuba twaba twikiye ibiki n'ibiki tugatwika bagasara bagashya urumva ariko nindi subscribe bakayibagirwa nta na like nta na share akavaho akagenda nk'umugesera baba tubabaza babaza mamu tubabaza oya nyine jewe utumva mvuga gutya urumva ukagira ngo ibintu byinshi ndabiyobewe ndabizi ariko nshobora no kuza nkanyicarira urumva wambwira ukaza nkaza nkusubiza icyumba shushe gusa kandi mvuga gake gati yesu we dore ya mwana nabwo ajya anavuga ubundi cyajya avuga ati ariko wambona cyangwa ari nk'ubwa mbere nkoresheje wabona ngiye ahandi none nkatwikomerwa batoriya niwe nakoresheje na televi wenda twaragiye tunaserereye ngo ni gute nk'ikiganiro kanga kuvuga none wabona ngiye ahandi ukabona ndatwitse agati siramu peti ndamugarura ne ngo dukoranera ubundi reka bibose buriya nk'iyo ku ishuri abandi bana bakakubona uri kuvuga ikinyarwanda kandi babona nyine usa nk'umeze nk'umuzungu ntabwo byabanje kugutonda byatanye nyine bwa mbere ikigo nk'iki kijyaho nibwo byabanje kumbangamira ariko ubu nyine twaramenyeranye barabimenyereye kumbona nyine baranankurikirana hanyuma ababyeyi hari igihe badakunda gushyigikira abana babo cyangwa babona umwana akiri mutoya bakavuga ati nta kindi ugomba kwiga ibintu byo guhitinga cyangwa byo kujya mu itangazamakuru wapi byakugira umuswa ubifatanye ute n'ishuri nyine ndaza nkakina ariko nka buriya muri fone yanjye haba huzuyemo amasomo gusa muri notebook ya fone haba harimo amasomo ndaza nko kuri tere imbere yo kuryama nkiga urumva nataha naba ndi mu rugo nkareba mu ikaye nkaryama mvuye ku ishuri ubundi igihe mvuye ku ishuri urumva dore ikintu nkora ni iki ndaza nkareba mu ikaye nk'amasaha nk'abiri urumva nkahita nkora nk'utundi tuntu wenda nk'iminota nka 30 nkahita ndyama aho ngaho nta kintu mba ndangije ahubwo biba ari n'itegeko kwita ndyama nkambwira ati ryama si ugiye guhinga iryamire kujya ejo nzabona uko nsinduka njya kwiga gukina rero gukina byo ubibonera umwanya mbere ya korona urumva itarabikaza nyine na ikibazo mbajije ku minsi nyibagirwa ra kandi warumbajije ngo cye nari mubajije ubihuza gute no gukina urabona urumva gukina byo ubibonera umwanya ryari mbere ya korona ubundi nakinaga keshi na keshi mu cyumweru ubundi buri munsi nabaga ndimo nshutinga urumva nkaza nka episode nkashutinga nka rimwe ryonyine byabaye cyangwa nk'ebyiri cyangwa eshatu
yani hari n'umunsi twigeze gushooting episode nyi. None se nzajya nzahangaha urumva nta kindi kintu nakora mu rugo no mu rugo nyine mba ngomba gukora n'icyo wenda bateka niba ari ibingana bite wenda ngatanga ho kimwe cya gatanu bagahaha urumva nayakoreye yego ko mwambi nge nyine yo nahembwe neza mu rugo nta kintu bagura n'inge ubyikorera byose cyangwa byabyibereye mu rugo ari byinshi bitarashira nabika nyine ngavuga ati aya nzagaburira famiye munsi unuyu buriya ikamibaza akayabo kiba buriya nko kugira ngo ukine muri filime bigusaba kuba kwishyura nkanga njyewe se njyo si ngombwa kereka nyine uri umukiriya kandi hari na manager ga ariko hari abantu wenda badukurikiye cyangwa bari buze kubona ino interview bakavuga ati burya buriya mutipe uriya mupiti nanjye nshobora kumukinisha dore manager mu gikari urumva nawe umuhamagare y'ikiganiro kigiye gusoza umwibarize nimero ze ushaka ajya ahita amuhamagara ushaka kunkoresha babyumvikaneho na manager ntago ndi umupampe ushobora gusanga ari we mupampe njye erega igihugu cyose nakigize icy'abapampe banjye nawe rero ushobora gusanga uri umwe muri abo ariko ku mwanya y'ubufu njye nyoboresheje ya silva noneho Unaba abapeti bose muri mu kigero kimwe njya mbona mungana muri game ubu bose urabayoboye n'abapampe rero njyewe hari ukuntu ngiye njya guhura na turiya dupeti natureba ibintu tuba turimo tuvuga kingabona ntituri no kuri reva imwe urumva ndorananga kariya ngo ni ka Fabrice arashe aravuze nta n'ikintu kizima avuze ubwo se abavuze iki urabura kuvuga amagambo arimo ubwenge ukaza kuvuga ubusa si ubuvuga ubwo busa ngo bigende bite nubwo wenda nyine hari ababukurikirana ubwo busa bwawe uraza kwigereranya abantu nkatwe tuba twarakoze uzi no hite mfite kugira ngo uzayikorere uzi kugenda ku munyamakuru ukamwaka interview akayikwema amara kugafata akaza kukwishakira sha ariko mwabaye se nyine abanyamakuru twabihinduraho iki niko mwabaye ariko nyine si bose byambaye nibuka nyishutinga episode ya mbere nashatse twashatse bose yashatse nyine wa filime dushakiye interview ngo ngenge nyine ngiye gutwikira filime mucama turagenda sinamuvuga ariko n'ubu sinzamwibagirwa umwaka interview arayitwima urumva nyuma tuza gusubiraho tugiye gukora nyine nibyo ndi mupeti twa tujya gukora urumva umucama mbona yahiye ngo ewe ngo mupeti aratwikanga ibiki n'ibiki ngo nge televiyo ngo zana kamera ngo zana kamera nkibaza se asane kamera interiviyu njye yabanje kunyima umva bayitwima ngo bakira abastari none se bazakira abastari tuzaba abastari gute utaratwamamaje utatwamamaje ndetse narimwaye n'ubu na interiviyu nimwe ndakora yaba atwika cyangwa adatwika na interiviyu nzakorayo nuko mvuze ngewe ushatse nakubeshya rwose naranababaye umuntu umusabyemo interiviyu arayikwimye aje kukwishakira nyuma noneho yanahiye atanagusabye uburenganzira urumva atazi niwe uri
urumva byanze uri bunayimuhe urumva ahita avuga ngo zana kamera nararebye nicaye nyambona batangiye gusettinga aravuga ati si ibintu bikino mu murasettinga ibiki ndaguruka unurise kuticara ngo dukore mbwa ati se manager mwabyumvikanye aho ngo wapi ngo manager ni umuntu wacu icara ngo dukore umva ndababaye ngo reka dukore interview tugutwikire wa muvuze so. Papa mane nyene. Gendo umwana mwiza ndaheze. Eh ariko ubu ngubu ngiye nko kuvuga imbeba zivuga ubusabusa. Ho kwakumirwa. Urumva nge hari ikiganiro nigeze gukora kuri Gendo TV nawe nike cyanje gasikiri Jimmy nuri ngongongo ninuse. Urumva. Nge hari nk'umuntu wambonye muri interview nicicekeye. Umva bati dora karaga petingo nacyo kazi ni kazi no kuvuga ngo ibiki n'ibiki n'ibiki na nyosho nyosho ubundi umuntu uvugura muzi cyangwa se umuzi ndabibwira wowe warebyira interview ukavuga ngo ndikirage uretse ndaje nze nkwereke ndagarutse eh nge ndagarutse eh ubara bafite nyitwa Yesu we ndumva je unansekesha ahubwo nanonora nambabaje muri bari yasukwemeza ni ibyo byibuze ubwo cyagiye umupeti nemera urumva tuni no mu kigero kimwe ni gasikire urumva asikire we no mujama nari birye naho Fabrice Fabrice sura wamubwira iki icyo cyari ukuvuga gusa araza kaza kavuga ubusa kavuga ubushya ubusa gahwihwisa gahwihwisa koko sibyo bemaze iki urabura kuzanga ukavuga ijambo ry'ubwenge ukajya kuvuga ngo ibiki n'ibikinga imivugo n'ime batanze kugera ngo muntu abire azitwara ageze yo ryari ngo yatatanze kugera mu byiza sha undi byiza arabizi cyangwa se abizi wenda ayo mahirwe yagize yo guhura na perezida urumva natwe twayagira ayo ni amahirwe agirwa n'abantu bose si bose kubera natwe dutwika twazayagira natwe twavuga ko atari bose bayagira cyangwa mbega hari ukuntu ubona nk'ihirwe rimwe ryonyine ukata wiyemera rero nawe yabonye ihirwe rimwe ryo guhura na perezida tayirye tayumva karenze azwi nande sesha Aswe nande. Akwera ko Eh akwera ko komiye. Je yane mushinya so kuvuga uko ngugu. Yarambabaje aransetsa urumva numva ndanababaye. None se Fabri ngereka nkwibwirira ari amagambo aravuze ngo bigende bite. Niba nakivugo ngira sindi umwanzi sindi umuvuzi w'imivugo si impimbi biki. Icyo kivugo ngo ndagikora nge hari umuntu wigeze kumbwira ati rya interview ngo baragusaba ikivugo ukakibura sinje sindi umukinnyi wa filime n'ibiswa hari ikindi ukeneye nge ndabikubwiye abandi nunayireba rwose uzatere comment cyangwa uyitere sha ewan ubu ngubu ntabwo ngiye kuzajya ameza ariko nyine hari utuntu nzajya ameza mo gake urumva ukuri kwanjye ngiye kugusohora mu kanwa si ukubeshya ndaje si ukuvuga ngo banyitege bashaka kunyitega wenda nkaza no mu myaka ingahe urumva vuga ngo ahubwo ndimo ndaza ndi hafi yo gukomanga hanyuma ubusanzwe nuhe mukinnyi wa filime wemera abakinnyi ba filime nemera ku isi ni benshi cyane urumva abo muha bahehe ariko cyane cyane nyine muri Philippines urumva muri Philippines abariyo ni benshi urumva hari ukuntu njye nkureba muri filime ntarebye ruru rukina cyangwa ibiki n'ibiki atanyemera hanyuma se wowe future yawe wumva ushaka kuza ninde wumva ukwinspira uvuga uti ndashaka nanjye kuba nk'akanaka nshaka wenda kuzagera ku rwego nk'urwa ba Jackie bariya bande bose barabyamamara ubona urumva hari n'ukuntu noneho umuntu abatazwe ariko ari urenze hari n'ukuntu ubuzwe ariko utarenze ikintu uzakibuke n'ahantu hose urumva uzambaza ikintu ngiye nzakikwibutsa iryo jambo hari umunsi umwe uzarembaza nkarikoresha kandi ukumva ni ryo koko ndetse n'abantu bakabyirebera
Urumva mba byitegana interview imwe yonyine bazabona nkata mbabwira none tayari ati filime iraco ewa none nitwika tani ubu filime bw'amafuti urumva filime gufilime hano ubwivuze ngo gufilime bw'amafuti n'amafuti ni himeze ga filime y'ubufuti ni filime akose ubona bikubwirana ni filime reka mbivuge idafututse Sugo abantu bavuga ngo filime nyarwanda ni nka theatre ubwo urumva ngo bitari muri iyo sense nk'iyo ngiye nka theatre je babyenda kumera bye babyenda kumera kimwe urumva ariko filime wundi theatre ni nka haba ari ubuzima busanzwe ibintu bibaho urumva no rero hari n'igiye filime nabyo hari yabantu ibintu bibaho nibitabaho urumva usarambira ngo hari umuntu ngiye umuntu wari wabona zomba zamamagare ariko ukabona filime iri gukenamo ibizombi bizombi fasha umuntu biramuriye hari ikindi kintu cyaryo umuntu ndetse inyamaswa wenda simbizi niba zibaho simbizi ariko nyine hari filime ziratandukanye na theatre theatre umuntu yumva ariko filime yo babona kwereka nyine uko byagenda cyangwa ari ibintu byabaye uko byagenze ariko nyine hari ukuntuiraga baba ari nko kugira nk'amateka urumva ariko ako uwo muntu wakoze amateka akaba ari utajyamo ku buryo wareba nka filime y'amateka urumva wakinnyemo ukagira ngo niwe wanyawe wanabikoze kandi atari we hanyuma ubutumwa nyine kuri bari abapeti bose muba muri mu kibuga oya ngenda bakunda simbangirega ariko nabo nyine bajye bagabanya amafuti nta mafuti urazisha imbere kamera ngo ibiki n'ibiki ngo watanze abantu gukandagira mu nabiri ibyo ntacyo bivuze ngenda bakunda mukomerezaho ariko ubu bugoryo nk'ubwo bwo mu bureke hari baba bakifitemo ubugoryo batazi icyo barimo umenye icyo murimo ukoresha imbuga nkoranyambaga kubera ishuri ubu ngubu ashaka abantu barambuze ku mbuga ngo nta rubuga na n'umwe nyikoresha ubu ngubu telefone mba nyifitiye nk'umuntu umpamagara cyangwa wenda umpamagara cyangwa ndeba mesaje ati wakiriye ni cyo telefone mba nyifitiye nta kindi wakiriye no kumpamagara bavuga ibyunguka ubundi kubera nyine ishuri ibintu bya filime mba mbigarukaho urumva ariko nyine n'ishuri ntaryibagiwe ishuri ni icyo kintu cya mbere urumva urareba ufite agahiti gato cyane
urumva bati eh maze kure uziko nsigaye ndenze ngura abantu basigaye banze bundi shuru wari kwepa niko basigaye bavuga ngo gukatanga gukwepa ngo ibiki urumva ngo wari kwepa ukaburagiye ejo muri ya itiazi yagenda yose hajya gushaka kazi uvuga ati eh ninje cyacyamamare mwumvaga ngo ibiki ndashaka kazi tse we n'indukuzi nitwigeze tunakomenya ati gendere washaka kazi gutyo ugasangura kabuze eh rega nibi bintu bya sinema ushaka hari n'ukuntu ushaka kubijyamo ariko nyine bitari cyane nk'ibintu ubugomba kwiga hari ushaka hari somo ushobora kwiga gasaba ko filimu ijyamo gake cyane sibyo inzu ukuntu wakiga ubwavoka urumva ujye uva mu rukiko ngo ujye gukina filimu uri mu rubanza cyangwa uri mu iperereza ry'urubanza urumva byashoboka aho ngaho niho wazajya ubona umwanya ni gake cyane cyane rwose ujye kujya ngo ubone umwanya wo kujya gukina ya hanyuma turi gusoza abafana bawe babwira iki gihe icyo nababwiye ni cya kindi ndaje ubundi cya mbe unamwa kushikanze mbereke kambereke icyumba korero undi nagendaga makeri ariko none nongeye kugenda kuri mucaka ubundi se uri wakangahe muri famiye umwana wakangahe ni uwa kabiri umwana wangahe babiri ni wowe mutoya eh numva uba wifashe nkaho uri mukuru ubwo grand frère ntiwamuzonda eh wapi na grand frère ngirangira sister mukuru ni sister umuntu uba wamutesheje umutwe wamuzonda wapi ntabwo namuzonga aho yamupita erega buriya umuntu ukuruta abona kurusha imbaraga urumva ushaka kuzana ubwo bugera akawufata akashugunya ari ahirya we ashobora no kukuzana imbaraga ariko nyine ntabwo bibaho urumva ntabwo nanabitinyuka naba nisuzugushe nanisuzuguye nanjye nisize niyo naba niyo waba nta muntu ndeba iryo ryaba ari ikosa rikomeye nkuze wakoze cyane rero uza kutuganiriza ongera wibutse abantu filime uko bayibona yego filime yitwa umurinzi yica kuri Safu Cinema hari ubu YouTube channel bwise Safu Cinema hari nka kitwa ngo Asafu hari ubwita ngo bwa Safu Cinematique wapi nugakandeho ni Asafu Cinema n'ubundi bucano babwarashe ngo umurinzi urumva ugasanga ubufilime n'uwabukoze nazi no gukora filime ukora filime barimo barashaka views ariko nabwo nyine baba barimo bashaka ubuzima na wabarenganya ariko nanone nimugafate YouTube cano z'abandi ngo muzihitirire nako ngo namwe mushaka iyanyu yitwa nkayo wapa ubwo mwe mushaka izanyu mukore bizaza kazafatwa nabo babibonerega nabo nejo bundi si kera ubu ntiwatubwira nk'amafaranga menshi umaze gukorera muri sinema ari baguhereye rimwe usurumva ibyo ari ngombwa ayo baguhereye rimwe kubera ko wakinnye muri filime amenshi se cyangwa make ayo ushaka kutubwira ayo mva watubwira nayo ariko kugira ayo tubwira amenshi cyangwa make kujya nyine mose kugira ngo ukine ubundi nabikubwiye ko ari manaje wanjyanye urumva ariko nyine ku kwezi hari ayo aba ari kwinjira mu rugo nanjye ninjiza kuko hari ibyo ntazajya gusaba mu rugo ariko ubundi njyewe iyo bafashe ayo mu rugo bagakuraho nyine urumva nitwaringaniza nubwo abandi njye bakoze akazi nabo baba bampaye umwanya urumva ubu byakwanga byakunda baba bafashe menshi cyane kurusha yanjye ku kwezi mba mfite uko nahembwe urumva kandi nyine mba nanakoze cyane mba nakoze nkanahembwa iyo wakoze urahembwa niyo nyiturano baguha ni ukuguhemba rero amafaranga njyewe hari ayangeraho make angana uko aya manager ayafana n'ay'umuryango wowe nyine amenshi umaze gufata uvuga ati ahembwe yanjye si ukuvuga ngo amenshi ubundi ku kwezi mpembwa 95 ku bwanjye andi yose bayakuyemo uhagaze neza ntago biraza
Wakoze cyane. Nawe wakoze kuduha ikiganiro. Yeah.